mureba noneho sasa tugeze ko bita kuri Nyabarongo, ngiye ya migano ya Nyabarongo noneho tukimara kwinjiramo. Hateye ubwoba hano ngo ingona zifatiramo abantu. Tugiye kwinjiramo indani noneho kuko mbatenyure mwabakinnyi muzabona hano mukinira neza. Twagiye kamera urebye nabi ingona hano hantu yagufata. Ingona urebye nabi hano yagusharira neza. Umwuka z'amazi. Dore niyo bita Nyabarongo. Kabisa. Rano n'ingona ziba zihishe. Urebye nabi yagufatiramo. Nta mikino. Ega ahantu hateye ubwoba mwabakinnyi. Umva kamera maberekemo hari abarebe. Barumye. Hateye ubwoba wiyi. Aya ingona itaza gufata amani wijya kure. Hari ingona amani yagufatiramo. Tega mbiyerekere. Kwe. Dore. Yewe. Reba icyo bita Nyabarongo. Simana hano haba harimo ingona. Urebe Nyabarongo mutegeko turi kubatuburira do. Dore ni Nyabarongo iri bantu mu migano. Ahantu twasohotse kure. Yewe. Dore imisozi twavuye muri iyo ngiyo. Hako natwe tuzapfa tuzira ubusa. Hari ingona yakwishyura. Ega hateye ubwoba. Abantu bari kogera mari. Hateye ubwoba. Ntabwo nabirimo. Kuroba amaharayo. Dore nuko hano yemereye nyine kuri Nyabarongo n'ahantu hateye ubwoba cyane mu migano n'iki ariko nyine twebwe nta bwoba tugira tuzamo hose iwanyu hano naho bita mu nzara bereke Nyabarongo neza nishaka ingwano gufasha ariko bereke Nyabarongo dore icyo bita Nyabarongo hakurya bari kuroba wanyu bari kuroba muzanye mani Nyabarongo iteye ubwoba kugira bari no kuroba mu kuntu kiri ko pare nuko utababona abantu nyine ni murebe nuko byaje bigenze aka ka episode kandi turimo turareba abantu tuzakinira ubutaha tega nigira inyuma ingona itamfatiramo kuko hano ni kuri Nyabarongo kandi hano niho zitegera ariko nyine ewana ni ukwikuramo ubwoba mwabakinnyi mukaza tukajya gukina. Cameraman wongera unyakire nyakira yewe muri tayari hano hantu muzashobora kwakinira cyane bimwe byanyu muzaza hano mwiri shyamba hano dore niho tuzagukinira hano dore no bapate no bajyaga bakinira kera n'abanyagiso ariko sibye ko batacyakina sinzi ukuntu byagenze ariko mwego na muri tayari niho tuzaza gukinira